ya saa 9 umuntu bita Muyango na Kimenyi babahaye divorce byemewe. Ejo umuntu bita Muyango na Kimenyi yahawe divorce ku masaha ya saa 9. Ibyo bintu ndabyishimiye cyane mbaza kubera iki? Banyarwandakazi, aya makuru ntabwo nyahagazeho 100% kuko ntabwo ndi mu rukiko. Niba byabaye ndabyishimiye mbaza kubera iki? Vugwa ko umuntu bita Muyango na Kimenyi bahawe gatanya. Turi kujyana? Ibyo bintu biranshimishije cyane. Ejo ku masaha ya saa 9 ku masaha y'i Kigali. Never mind, urakoze cyane sheri wanjye. Mukomeze mukore bitangaza. Uyu nguyu bamwita Sankara yahisemo gutungwa n'umunwa, ahandi batungwa n'ubwenge, we yatunzwe n'umudomo. Ni nka Gitwaza. Abangaba umuntu uzabatunga. Wese Sankara usobanura filime? Yego. Umuntu w'umugabo cyane. So Dumba ahanga reka tugende gato y'abanyarwanda mu biki kintu. Inkuru ya ndakubwiye ngo dufata ntuzamure hano umuntu adafite umunwa. Uyu nguyu ntabwo avuga vugisha induru irenge. Tugere gato. Thank you so much. Dubicyo nari kukubwira iki ngiki. Muvandimwe, mbere yuko tubwira uko utekereza ibintu. Pisike ndo boss wangu we. Ndo boss wangu Pisike. Pisike endelea. Pisike. Pisike yakoze kuri goro, yagiye kuri goro Pisike. Yagiye kuri goro ntabwo yahaye goro, yamaye muri account ya backup mfite hano. Okay. Bagiye kuri goro se bitwaye iki? Ni serious. Yose najye muri goro. Ntabwo bagusapotinze. Thank you. Ndabwo iri goba kubaho. Hagira umuntu vana hiriya moto undavaneho iriya Galaxy. Ituru y'abantu batandukana urayumva. Ariko ituru y'abantu batashwana cyangwa bazamo ibintu babaga I know bro njye naturi gusubira kuri yo kapomani bivyo ntabwo batwara yo Are you sure? Ega nyavuga ibintu nzi. Urishoka ko batazatandukana? Ntibashobora gutandukana Muyango na Kimenyi, ntibashobora gutandukana bro. Bari abana iyo barimo barakora imibonano bro barayiryoshe. Are you sure? None se Dumba. Basinyure. Ntabwo bazatandukana. Uramvanze. Banyarwandakazi, amakuru atugezeho nuko Muyango ubu tuvugana yamaze gutandukana cyangwa yamaze gutandukana n'umuntu bita Kimenyi byemera amategeko. Ariko ntabwo waretse ngo ndangize akagambo waruvuze ko nishimiye itandukana rya Muyango na Kimenyi. Ego ijambo ni iryawe. Aya ni amakuru ntarahagararaho. Niba Muyango na Kimenyi basayininze gatanya, yego ndabyishimiye cyane mbaza kubera iki. Maze kubona ko abantu bakundana cyane nka Muyango na Kimenyi iyo bigiyemo impapuro birapfa. Erega impapuro bimeze nkaho mufata urukundo mukarushiramo amategeko. Noneho njyewe nkavuga ati mwaretse ayo mategeko arajya he, mwaretse abantu bagakundana. Ndakurahiriye nukuri kw'Imana Muyango na Muyango baje gutanga gatanya ariko ntabwo bazarekana. What do you mean ngo batanga bazarekana? Ntabwo bazarekana kubera impapuro nizo zanyisha iboro zabo. Muyango na Kimenyi iyo batagenda kurongorwa bira bintu bakagenda kwishanutsa ngo bagenda kurongorwa bakabaye bagikundana bari hamwe. Dumba. Iyo ni imitekerereze yanjye. Reka nkubwire ikintu kimwe. Muyango na Kimenyi turi kumwe batandukanye umunsi Muyango yafashe Kimenyi akamupfukamisha imbere y'umukozi akamutera kumusaba imbabazi. Ibyo bintu se ni God, ibyo bintu reka warenza wiki twumvikane. Ariko se ubwo ngo akaba yinde wabibonye? Ntega amatwi, ninde wabibonye? Ibyo zukuru bimeze nka bya bindi Kasuku avuga, Jesu kwiza ajya avuga ngo Medi bamukubise inshige amubona kandi je ntega amatwi. Dumba ikibazo cyawe nuko maybe ujuza kiragiye irasaga bayo uri mu biti. Ibi turi kukubwira na amagambo ya nyiri bwite yivaniye mu kanwa.
Kimenyi mu magambo yo mu audio twakinnye hano yarivugiye ngo Muyango mukoraho nkamera nk'umugabo uri gukora kuri mugenzi we. Buriyane yamuhamagara gato. Naramubajije ngo wabaye umurezi bihene. Mu rugo rwanjye ntabwo ngifite ijambo nk'umugabo, ijambo rifite Buriyane. Turi kumwe? N'amagambo yande yakimenye ku giti cye. Untega amatwi. Ariko atari we yabyivugiye. Nyirubwite yarabivuze. Urimo kunyumva? Yaje hano arabivuga. Nyirubwite ariko ntabwo amenye inkuru. Narimo ndagukurikira kuko ndi umuntu wa mbere nkurikira, ndi umufana wawe. Dumba. Nimba tugiye muri iyi nkuru tudusunyuma gato. Good morning Rwanda. Now it's 8 AM in Kigali. Nimuze mu byuke mu inkuru zabaye zaraye ziriwo. Dumba inkuru ni nyinshi. Sinzi namenye inkuru ya Mutesi Jolly. Yo wayimenye? Zirahari mwe komeza tangira niyo ngiyo bive n'ubikemo. So, nukuvuga ngo haje uyu mugore uramukwaga wagiye ku ruhande ukajya kumuvugira. Bamwita nde? Keza wa the trainer. Keza Teriski. Muyango yari inshuti yahitambwira ati Dumba njyewe nawe turatandukanye. Uretse gato Teriski ni umuntu wakimenye kuva kera. Unyumve neza cyane. Teriski ni umuntu ubundi umva abantu Muyango yananiwe kwihanganira kwakira mu buzima bwe. Barongoraga Kimenyi. Abantu barongoraga Kimenyi, Muyango yananiwe kwihanganira kumva mu matwi yabo. Hari uyu mugore bita Natasha uba muri Australia ukunda kwitanana. Uyu ni umuntu wareranywe na Kimenyi hari Kicukiro. Urimo kunyumva? Bivugwa ko ari wabanje gusiga hagatoki kwa kundi abantu bajya guteka mu dukoroboyi bafite imyaka 7-6. Barakuranye asiga hagatoki kugeza igihe amatage yisa batandukanije, umwe akajya kurunda akajya kura, ariko bya bintu rwa rukundo rw'abana nabigeze ruvaho. Bikavugwa ko impangura mwana w'umukobwa yabyaye ari za Kimenyi, ariko naje kumenya amakuru ko atari yo. Ibyo bintu nayo nizo rumazi ntizigeze ziha Muyango amahoro. Yabazenana kugeza igihe bazanye nabo bana bakabashyira hariya bakababaga. Umudamu aravuga ati ndagufungisha uhere mageragere. Kumubajije jihad bikaba ngombwa ko basiba ayo mafoto. Ibyo bintu jihad akiyunga n'uwo mukobwa bikarangira. Umuntu umwe Keza uyu Teriski ntabwo yigeze mu mutwe we ibintu bikwirwamo ko Kimenyi iriya Rwogamabondo ayibagiwe igiye kuba y'umuntu umwe forever. Cyo tugendera gake unyumve. Kimenyi nk'umuntu buriya barakubwira ngo habaho inshuti magara n'inshuti ziza zikagenda. Teriski ni inshuti ya Kimenyi ya kera yo mu bwana, yagomba kujya kubwira agahinda ke. Yagiye kumubwira agahinda ke, ariko niho kuvuga ati mabera nyoko wagiye ku murongo rutandeba. Bimbwira ndabikoresha nk'inkoni basenya, ni izina ry'Imana, ibintu bavuganaga byose umujene yabishyiraga kuri record. Sinzi uko byumva. Urimo kunyumva? Aha ngaha Keza yaraje afata ikintu bita audio arayirekura. Conversation yagiranye na Kimenyi. Zota zikubita hanze. Buriya niba ari umuntu mu buzima wahemukiye undi muri ibi biboro, umuntu bita Keza yahemukiye Kimenyi. Yafashe amabanga y'urugo yose yamuganirije, araza ahita yashyira kuri panongo. Nibyo yarabivuze ati mabera nyoko ko wagiye kurungura Muyango utambona. Oya. Nibyo wishiriye mu magambo yawe. Ureka. So, nukuvuga ngo urumva niba conversation twumvisha hano, muri conversation twumvisha Kimenyi avuga ati ntabwo akinahindukira. Nukuvuga ngo Muyango yimaga Kimenyi akajya kureba umusangira ngenda akamumara agahinda. Turi kumwe? Yaje kumumara agahinda, umuntu maze kuguha umupuri we ubwose bose uramubwira ati ukuru urakoze, impamvu banajanga ntabwo ari ingeso mbi. Mukoraho namutera umutoma. Urimo kunyumva? Akamera nka Dumba ari kuvugana na Godfather. Reka. Ariko haza telefone y'umuntu. Ni ibintu byabaye hano muje ku YouTube biriho. Ati ngewe ndagukunda nashaka no kuzakunywa. Oya. Noneho ikintu ura mutipe yakoze buriya Keza yabaye akasa mutwe
yahise yikondereza kuri Muyango amukubita ikintu bita pasi. Uwo bita Jado. Turi kumwe? Jado wahe umugabo numvise mwari umugabo wita Jado ngo w'umukire sinzi byakora pana ariko pana Jado w'isibo mujye mu bitandukanye. Noneho Keza agahamagara Jado wamaze kumurya. Urumva? Kimenyi Muyango Keza Teriski ndi hano ndimo numva amakuru yasohotse ndi mu biti nimuvuge ngo nijye wabivuze. Rega inkuru igarutse kubera turi kumva inkuru ko Muyango ejo saa 9 igitondo Muyango yandakariye gutuzaragaye ngiye ndimo numva ibyo bavuze ndimo natema ibiti hano umva amakuru ndumva ntabwo ndi bukwereka umuntu byanditse banyarwanda kazi Godfather ntabwo ngiyewe ndimo ndumva amakuru uretse gato ntabwo ndi bubereke umuntu nyandikiye ariko reka murebe hano musome Godfather uretse gato ndumva soma hano musome muri big screen. Ese ndi moderator wawe na uretse gato hano handitse ngo iki shira muri big screen aba moderator murakora iki moderator byawe rero nabo birasinzira cyane. Soma hano Ready Muyango divorce babyi byabaye amaso yanjye so yoragira ngo aracyashobora gusoma neza ko akanyamerika kanyishe. Soma hano byabaye ejo saa 9 ho wabibonye Ready Muyango divorce byabaye ejo saa 9 z'amanywa ni o'clock mu gifaransa urabibona ni ndabona umuntu yari yabanje no kugwamagara iba missed call yarampamagaye ntiyambona. So wabibonye iki ngiki rero ngenere babwiye ngo ntabwo uyu nguyu ni umuntu uri hehe mu rukiko rw'ikirenga papa mfite abantu hano hose. So urabona wa Jado bamwita Jado ngo Embori irakize ntabwo mbizi uyu Jado ni ukuvuga ngo uyu mukobwa urimo kumva murabibonye Godfather yewe sinjya mvuga niyo mbabwiye ngo biravugwa murabyiboneye n'amaso yanyu. Uyu ni umuntu uri hehe Nyarugenge niyo mpamvu iyi nkuru tuvuze ngo ese nibyo ngo turaza kubimenya harimo Rwagasabo ntubibonye. Ahanga ngira ngo murabibona ntabwo njya mbabwira bakuru y'ibihuha mbabwira ibintu mana namaze kurisivinga nakiriye nuze kwitegereza hano rero nani amakuru nakuriye hari igihe cyageze urimo kunyumva ntabwo nubwo nubwo urimo uravuga ko ntabwo ari amakuru y'igihuha uwo muntu ninde ubu urimo urabikubaza ku buryo twavuga ko atari igihuha. uretse gato ngo nshaka kugira ngo wamugane ibintu bibe biri kiriya ndumva iyi nkuru nkubwiye ko tutagize gute tutayihagazeho 100%. Turi kubyumvikana bivuze ko akantu ko kuba tutayigagazeho ndabyumvise urabyumva tuvuze ko bigize gute ni ibintu kugeza igihe ndibuze kubona urupapuro rwa divorce ngo pa ni igihuha ubwo urupapuro muraza kurusaba kuri Instagram yanjye niba ruhari. uretse gato hano ngo wiki oya ni cyo tubwiboreye nshyigikiye Muyango kuko na Yesu ngiye wasigaye cyishikariza igitsina gore umugabo muri kumwe nibibona bidakunze umwana w'umuntu aragoye tandukana na uterekirenge mu cya Yesu subira kwaso. Yesu abana bisi baramunaniye Yesu afata inzira asubira hehe mu ijuru amaze imyaka 2000 yibandira rasi yanze kugaruka nawe jya kwaso niba udafite suzaze ngo pape nitwa Godfather. So gahunda ngewe Muyango ndagushyigikiye Vestine ndagushyigikiye nimuzivemo mutahe musubire kwa panyu na Yesu niko yarigenje. Sibyo numvaga baziza sabye ngo ahita ashigikira ngo abagore bashaka gutandukana nibatandukane kuko reka nkubwiza ukuri Yesu wese ntiyatandukanye n'abana b'abantu agasubira kwase ni iki bari gutera ikirenge mu cya Yesu. Mugore nawe niwe nabitagenda neza tera ikirenge mu cya Yesu usange so nkuko nawe yasanze se mu ijuru. So ahanga batandukane bro kuko ko ni kurundi wari nkatwe tudafite gahunda yo kurongora dumba urabizi nta muntu woroshye gutereta nk'umuntu watandukanye n'umugabo nta kintu abaramira aguhata kuri gusa abagore murimo muratandukanya mumenye ko hano hanze ntabwo byoroshye ibyana byanyu bizagurisha urumogi iyo uba utuye hano bizabura base mugende mwahukane mubizi ko ubuzima bwo hanze butarimo umugabo nabwo ntabwo buba bworoshye ndabareba nk'abibwira
Okay. Reka baboshe. Dumba gutandukana ntabwo ari ikintu kibi. Niko zubakwa. Dumba ntabakange Dumba. Niko zubakwa mwahukane. Ndabareba nkabibwira. So Muyango niba divorce yabaye biri mu bintu yinshimishije. Urumva? Nukuri wagize amahitamo meza kimenye igenda nawe ugira amahitamo yawe imyaka mwari mubanyira hagije. Uburere buke mujya mubona mfite nuko ntakuranye n'ababyeyi bombi. Oya se. Ndabibabwiye namwe abana banyu mukomeze mwahukane. Tumbeje ijambo rirakomeye ukeneye ihumure. Dumba buri Dumba iryo jambo ribarimba Dumba. Bareke bahukane mwe boreke bahukane. Imihanda irabategereje. Reka nze manze nkore disclaimer hano gato. Namaze ngewe ngo ndifadi yo nkozi ibintu ngewe burandi mu bantu batajya bafunga umutwe uko kumva hano mu ihangane gatoya uretse gato bereka kantu nanakora disclaimer imbere y'abantu 600 give me a second muhiza amatwi gato okay ndashaka abantu bereke ikintu baca umugari mu kinyarwanda we mwayiganye nka kunya mu kirarira bizira. Okay reba hano Dumba iyi video Banyarwanda uyu mwana wakoze iyi video bamwita Diane ya mana badutaye uyu mukobwa bafashe iyi video yabaze Diane sibyo nako yabaze ya mpano uyu mukobwa barangije urimo kunyumva unyumve neza cyane uyu mukobwa barangije abantu bahise ngo uyu mukobwa nawe arabaga muri iyi minsi ndashaka kumenyesha abantu ko habayeho kumwitiranya uyu nguyu baramufashe uyu mukobwa kubera iyi video yakoze baragiye bafata video y'umukobwa usa nawe reka mubereke uyu nguyu muramubona bafata uyu mukobwa urabona ko bagiye gusa cyangwa basi iyi ni video iteye ubwoba nayo ntashobora kwerekana bafata iyi video y'uyu nguyu iyi video bayitiranya n'uyu mwana uyu Banyarwanda urabona ko basa mana we mbege ariko noneho naje gukora isesengura ryanjye za gusanga atari ukuri ahubwo uyu naje gucukumbura mureke gatoya murebe nyirubwite mutega amatwi murebe urabona ko nge nakoze investigation uriya mukobwa tubonye uriya karaka video kandi kaka video apana karaka yampana uriya mukobwa ufite video ye iri hanze n'uyu nguyu muramubona murabona ko n'inzara abantu mwarebye video arimo kwidija cyangwa arimo gukora ibisa n'ibitangaza ngizi ni so uyu mukobwa rero atandukanye nande nguyu atandukanye nande na Diane kaka uri umaze kuva ku byampano tubisobanukire izo video z'urukoza soni sinkunze kuzirebuza impamvu tega amatwi uretse gato ya Dumba none se wayikena tukareba gakene n'umunyana so uyu nguyu ntabwo ari Diane niwe nyiri video so atandukanye nande na Diane turiko ngiyi urabona ko barangerageje kubibwira aba YouTubers cyangwa za nyamunsi zashatse urabona iyi ahangaha urabona iyi video urabona ko nari mubwira wabibonye ntabwo uyu nguyu ari Diane uyu nguyu n'uyu mukobwa uyu sibyo ariko abantu barabifashe barabyitiranya bamwitiranya na Diane urabona ko basa uwo Diane ntabwo muzi n'uyu nguyu ntabwo muzi oya Diane reka bamubage ariko bareke kumwitirira video itariye kuko nanjye nabaje kubitiranya ariko ntabwo ari umuntu umwe aba bazi imihanda bakaza kubaga bagenzi babo batazi naho biba naho bijya nabo nukubabaga so ibintu birasobanutse so abantu nashaka kugira ngo bivaneho urujijo abantu babyumva kuko nanjye mbonera video nabonaga ari umuntu umwe
n'abantu bazimpaye bamye ko ari umuntu umwe ariko naje gusanga atari umuntu umwe nyuma yani hama hamwe Yesu yaravuze ati umupanga uzicisha ubupanga ni biburi urukumva no uku niko kuri ibyo tubabwiye ni ukuri so kano kana ka Diane ntabwo ira video wariye mberetse nyirayo n'uyu nguyu ntimwongere gufata gahame hamwe urumva Diane n'uyu yakanye nyina komeza unyime ijambo kubera burubwo mayi ijambo ndahita nkukoma meta nkukoma we komeza uvuge nta kibazo ariko nuhumeka gutya ndahita nshiramo akanya urashiramo akahe ibi ngibi ku bantu batabizi uyu ni umukobwa uretse gato kunyumva umeze nka Jackie utangiye kuvuga ngo ceceka wumve Dumba mutinga Godfather namaze kukumyutinga gakubitwe n'inkuba kankuboroke wowe kankiboroke ongera iki gihamba wa mushenzi waranaje hano nyesha ubugifu turanguje kuntsinda kwa Dumba kankuboroke gakubitwe n'inkuba uraba maruba buroka papa nakubwira iki ndakuborotse tumuka mpita kuburoka ku kanya warita abana bakareba bakumva kenjoyi. Okay. So Dumba bakugeze ku bihumbi 10 kugira ngo dukomeze inkuru ibintu biteye n'agahinda. Bageze ku bihumbi 10. No kuri kw'Imana. Mugeze ku bihumbi 10 ngo dukomeze inkuru. Mugeze ku Godfather arashaka kugira ngo simvuge mugeze ku bihumbi 10. Mvuge mpite muting avuge. Ahita muting mvuge. Kubera ninjye ufite ibyo mushaka kumva. Ninjye ubivuga direct. God ati arani nyaravuga ko arabizi ko mutesi njya PCK yasabye uburyo bwo kunyohereza amafaranga amaso yeze mu kirere ndi kujya guhengerezaho ngasanga nta kintu cyagiye PCK nyohereza ayo mafaranga mu gift tugere ku bihumbi 10 twikomereze urimo kunyumva turi kuvugana byaba byatewe n'iki kugira ngo urabona ko umukobwa yanze gutaha nibi bivuga simbiberetse umuntu binyandikiye ibi byaba ari byo ntabwo ari byo ntabwo ishobora kuba ari byo ashobora kuba ari byo byaba biteye ubwoba ese ubundi ariko nuko twahostingiye muri Godfather niyo mpamvu nta bantu bahari ko bwakeye so urikumva Dumba so nicyo tugira kuri Mutesi Jolly abantu baje baziba uyu ni umukobwa ufite wubatse izina rifite igitinyiro urimo kunyumva nubwo ibyo ngibyo ngiye badashaka kubizana n'ishinzwe my type urimo kunyumva ikindi Godfather ese wa mugane kubera iki Mutesi Jolly atabyara uravuze kubera iki Mutesi Jolly atabyara kerekana nawe akamera nk'abandi bakobwa nose yabyana gute kandi abantu bose ari nyana zimwe narimbye bagiwe wabyarana n'inyana zimbwa aha isubiza ntabwo byumvikana birumvikana mu kanwa hanjye hanutse kubera nahaye nyoko head kandi yaranukaga kumanya nyoko ndababaga none ntabwo azana ibintu by'ubugoryi uzi ko nubwo bajyaga ngo Dumba aratukana sinshobora gutekereza igitutsi nk'icyo oya urukumva urugoryi rurazamuka nzamura abantu Dumba uzamura abantu bavuga iki kanzamure wa mukobwa wa Gasuku ngo yaramwanze Ozi washobora ngo siyende ariko Bad Beach zamuka Bad Beach sinde bari hano Bad Beach wabonye ko Bad Beach ari za jare zawe Bad Beach nibo bantu banjye
Bad Bitch ishiramo request. So Dorcas niko Vestina ntabwo yigeze ava muri Canada, wasigaye muri Canada. Ibintu biratangaje. Ngagende ngasanga uko ari hiteretere. Aba YouTubers bari hano biravugwa ko ejo ku masaha ya saa 9 aribwo urukiko cyangwa ubuyobozi bwahaye gatanya umuntu bita Muyango na Kimenyi. Ibi ngibi bibaye nyuma yuko hari inkundura mu nshuti za Kimenyi, nyuma yuko hari umudiaspora wagize gutya akoherereza Kimenyi amafaranga ngo yamuhera umuntu Kimenyi akayarya. Ndabivuze kuri iyi mihanda. Subiramo. Kimenyi ntushobotse. Kimenyi. Bad Bitch. Wisheri. Hagati yanjye na Dumba warya nde? Nabarya mwembi nicyo kintu naragerageza. Bad Bitch vuga ukuri hitamo imboro imwe ma. Na Dumba fa bandike. Okay, hitamo mugabo. Shako Dumba gimbeka. Hitamo mugabo. Cyangwa se reka ngubwire. Urumva? Mba numva nyine Godfather yabikora biri romantic. Ndapfuye. Kubitwe n'inkuru. Ariko mwumva Dumba. Mwumva Dumba ameze nka wa muntu urangiza agahita ajya muri sara akarakara. Mana hari umugabo umara kuguswera akarakara gusa Wa mushenze. No, stop. Nibagiye Godfather. I'm sorry sheri, nibagiye. Birancitse ni ikintu kinjemo mu mutwe. Niriye jambo gucitse? Nigize bari kwa Dumba. Ni kijambo namenya kicitse jumvaho. Niriye jambo gucitse. Godfather ejo abantu bo kwa Dumba ibintu bankoreye wasukuga. Aha. Baramubaze, reka Bad Bitch yaje kuri kamera. Abana baramubaza. Vugisha ukuri. Abagabo numugabo na umwe nawe byarangiye avuze nkarumva nkumbuye. Wiki. Waje kuri kamera sheri.